Ngiye kugucira umugani, sibyo? Habayeho, banze ko ngucira umugani. Okay, umva se nkubwire. Dore ni ukuri kw'Imana. None se, okay, reka ngucire umugani uryamye, nta kibazo. Listen, habayeho umwana witwa Wiro. Urumva? Uri kumva? Noneho umunsi umwe mu gatondo arabyuka. Banze reka se nkubwire. Yesu we, wanze ko ngucira umugani? Ngaho wumve. Ubu se urajya? Écoute, umva nkubwire. Yes, reba hano nkubwire. Wanze ko ngucira umugani? L'aîné ya mama, il est où, l'aîné ya mama? L'aîné, touche mon nez. Il est où? Oui, l'aîné, la tête à maman, il est où, la tête? Mbabarira rwose, nje mengereza, ariko si ibisanzwe, simengereza. Murabibonye rero, umubyeyi ari kwigisha umwana we Ikinyarwanda. Aba muri Amerika, ariko umwana we afite indangagaciro y'Abanyarwanda, agomba kumwigisha Ikinyarwanda rwose. Ariko mbibutsa no gukora subscribe kuri Magic Voice. Ijwi ni Magic Voice, kaze mukore subscribe. Kandi abakoze subscribe ndabashimiye, mukomeze mwitware neza rwose, tuzuze subscribe 1000. Nubwo ndi mushyashya muri Canada, ariko meze neza, akabeho ni kose, mba nitunaritse. Abana b'aba diaspora mukomeze mubishe Ikinyarwanda. Hano muri Canada nabonye babigerageza, ariko uriya mubyeyi mberetse aba muri Amerika. Mu by'ukuri ntibikwiye ko bibagirwa Ikinyarwanda, bakomeze bakige neza kandi tuzabageza heza. Bige baze gukora imirimo i Kigali, kandi nabo ni Kigali nabwo n'abantu bigize abanyamahanga bavuga Ibinyarwanda bavanga Ibyongereza, babihwahwanya, mbese biteye isoni. Mwisubireho, mwisubireho rwose. Urabona ko bikwiye. Icyongereza yego turakizi, ariko se nimba tuzi Icyongereza, ni ngombwa ko twibagirwa n'Ikinyarwanda? Mwandike comment munsubize, kandi nimba mubyishimiye mujye mubinyereka, nzagenda mbereka ibindi byinshi binyuranye. Rimwe nzabatembereza mbereka aho ntuye mu kavumo kanjye, nubwo kujya biba bitoroshye, ariko nzabereka aho ntuye, ahantu rwose mba ndi, mba nitsimbatsimba meze nk'inyeshyamba. Iwacu ni i Kigali, za Musanze niho nakomotse. Musanze niho kavukire, ariko nabaye umunyamujyi muri Quebec, muri Canada rwose tuba dutembera. Ndetse ndamushimira ku byo aberetse, umwana we mwiza rwose w'umukobwa amwigisha Ikinyarwanda. Bye rero, ni ibisanzwe, bye bye. Simfite amagambo nubwo nyafite, nubwo ntunzwe n'umunwa rwose ku mbuga nkoranyambaga ndavuga pe. Ngira umunwa ndabizi, ariko n'abantu mukomeje gutukana, hari uwandutse ngo gakirute kimbe nka Gasuku nawe, nubwo discipline ye yo gutukana. Jay Squeezer muramuzi, niwe muntu utukana, ariko yarihanye, Imana yamwijeho ikinyafu.